amakuru hashize igihe numva amakuru tarayo mu binyamakuru maradio na televiziyo tarayo abantu bagendana tarayo avugwa ku isi yose bantu b'Imana hashize igihe numva amakuru Yerusalemu iwacu mu murwa uburyo abamarayika biteguye umugeni ugiye kuva mu isi hashize igihe numva amakuru hashize igihe numva amakuru tarayo mu binyamakuru maradio na televiziyo Yerusalemu iwacu mu murwa uburyo abamarayika biteguye umugeni ugiye kuva mu isi igihe nigiye mugeni genere wiruhukire mugeni genere uratabawe mugeni genere ucitse byinshi cyane aho utabonye umugabo ku mugabo bashyingiranwa aho utabonye umugore ku mugore bambarana impeta aho utabonye ibizira bitegurwa mugeni genda wiruhukire Hashize igihe nsoma bibiliya kuva mu byahishuwe nahishuriwe ko nkwiriye gusenga yewe ndasenga nongera gusenga nibwo nahawe amakuru y'iwacu mu murwi Yerusalemu i Yerusalemu harimo kurimbishwa i Yerusalemu abaho bariteguye i Yerusalemu abaho bafite amatsiko hashize igihe nsoma bibiliya hashize igihe nsoma bibiliya kuva mu byahishuwe nahishuriwe ko nkwiriye gusenga yewe ndasenga ngera gusenga nibwo nahawe amakuru y'iwacu mu murwi Yerusalemu i Yerusalemu harimo kurimbishwa i Yerusalemu abaho bariteguye i Yerusalemu abaho bafite amatsiko nigiye mugeni gendere wiruhukire mugeni gendere uratabawe mugeni gendere ucitse byinshi cyane aho utabonye umugabo ku mugabo bashyingiranwa aho utabonye umugore ku mugore bambarana impeta aho utabonye ibizira bitegurwa mugeni genda wiruhukire Yabarira, nundi jwi
ndirimbira ngo ni wowe mugeni utabawe nigiye mugeni gendere wiruhukire mugeni gendere uratabawe mugeni gendere ucitse byinshi cyane aho utabonye umugabo ku mugabo bakingiranwa aho utabonye umugore ku mugore bambara n'impeta aho utabonye ibizira bite kwa mugeni genda wiruhukire nigiye mugeni gendere wiruhukire mugeni gendere uratabawe mugeni gendere ucitse byinshi cyane aho utabonye umugabo ku mugabo akingiranwa aho utabonye umugore ku mugore bambara n'impeta aho utabonye ibizira bite kwa mugeni genda wiruhukire